ngijoro ryose umwami ngo ndo yigeze agoheka, ntabwo yigeze asinzira ku bwawe, ku bwanje ndiyigeze asinzira. Iratureberera ku manywa na nijoro ndagisinzira. Yamana usenga iteka, yamana ubyira ibibazo byawe iragukiza. Yesu yari yicaye mu rwobo, nawe kibazo cyawe isaha Yesu acicayemo. Hereza Yesu icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo no mwipfa ryanjye iryo zina rizampumuriza. Haleluya. Ijambo ry'uyu munsi riravuze ngo ni ukurengerwa n'Imana. Haleluya. Hari aho Imana yakurengeye, ariko ijambo riravuze ngo Yesu agarutse ku buzima bwawe aje kukurengera. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice 6. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Reka dusome ijambo ry'Imana uko riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice 6 byaho duhereye ku murongo wa 4. Yego. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Daniyeli mu rwobo rw'intare. Daniyeli mu rwobo rw'intare. Daniyeli mu rwobo rw'intare. Daniyeli mu rwobo rw'intare. 4. Ariko Daniyeli aratona cyane, kuruta abandi batware bose n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose, abatware bakomeye n'ab'intebe bashakaga impamvu yose yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa, ntabonekweho ndetse nta n'umugayo, amafuti cyangwa igicumuro. Bukeye abagabo baravugana bati nta mpamvu tubona kuri Daniyeli, nta mpamvu tukubonaho, keretse nituyibona mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Nuko abo batware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami, bateranira ibwami, babwira umwami bati Mwami Dariyo nuguhorahora. Nuko abo batware bakomeye b'intebe bateranira ibwami, babwira umwami bati Mwami Dariyo, mwewe Mwami Dariyo, nyaguhoraho. Abatware bakomeye bo muri ubwo bwami, n'ab'intebe n'ab'ibisonga byabo, n'abajyanama b'abanyamategeko bose, bigiriye inama yo gushyiraho itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye, ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wowe usabye Nyagasani, azajugunywe mu rwobo rw'intare. Nuko Nyagasani
hama iryo tegeko urishyireho ukuboko, tanga iryo tegeko urangize urishireho ukuboko ku rwandiko rwaryo, kugira ngo rye kuzakuka, nk'uko amategeko y'abamedi n'abaperesi yemwe n'abaperesi biteganya atanavuguruzwa. nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko, arangije ashyiraho ukuboko ku rwandiko rw'iryo tegeko. maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko, ajya iwe, kandi amadirisha y'inzu ye yari akinguye, yerekeye i Yerusalemu, akomeza kujya apfukama gatatu ku munsi agatakamba, asenga Imana yo mu ijuru, akayishimira yuko yari asanzwe agenza. bukeye b'abagabo baraterana, vuga ngo baraterana, baragenda basanga Daniyeli asenga Imana, usenga Imana yawe, arayinginga, barabaza, arataka, bavugira imbere ye y'umwami ibya rya tegeko rye bati, barangije bavuga irya tegeko bati, harya nyagasani ntiwashyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka, waciye ngo mu minsi 30, ntiwavuze ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana wese, cyangwa umuntu wese atari wowe asabye, ngo nyagasani azajugunywe mu rwobo rw'intare. umwami aramusubiza ati, narabitegetse koko, yego narabitegetse koko, rikurikije amategeko y'abamedi n'abaperesi, atavuguruzwa. baramusubiza bati, ariko Daniyeli we wo mu banyagano, wa wundi wo mu banyagano, wo mu Bayuda, nakwitayeho nyagasani, cyangwa iteka washyizeho ukuboko kwawe, ajya asenga gatatu ku munsi. umwami yumvise iryo jambo, arabarakarira cyane, ashyira umutwe cyane kuri Daniyeli, kuri we, kugira ngo amukize, kugira ngo agutabare. burinda bwira. Abagabo barongera baraterana, ibwami babwira umwami bati, nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'abamedi n'abaperesi, ndetse n'abaperesi, cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Reka dusubiremo uyu murongo, uraryoshe. Abagabo barongera baraterana, bateranira ibwami, babwira umwami bati, nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'abamedi n'abaperesi, ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'ubwami rivuguruzwa. Ariko mwaha Imana yacu amashi. Komeza. nuko umwami arategeka, bajya kuzana Daniyeli,
bamujugunya mu rwobo rw'intare. bamujugunya mu rwobo rw'intare. ariko umwami yari yamubwiye ati Imana yawe igukorera iteka, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. haleluya. ya Mana usenga iteka, ya Mana ubyira ibibazo byawe iragukiza. ijambo ni ukurengerwa n'Uwiteka. komeza. maze bazana igitare, maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo, ahomaho mwamahomaho ikimenyetso cye bwite ashyiraho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, n'ic'abatware be. bagira ngo ibyo ategetse bagira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. nuko umwami asubiza mu nzu ye, nuko umwami asubizwa mu nzu ye, akesha ijoro yiraje ubusa, asenga ijoro ryose yiraje ubusa. ntibamuzanira ibyo gucungura, ntibamuzanira ibyo kumucurangira, ntiyarushywa agoheka. bukeye umwami yiyambura kare mu museso. haleluya. bukeye ngo yibambura kare mu gitondo, agenda yihuta. oya igeze mu rusesi manzi kare mu gitondo. ariko ijambo muraryumvishe nanga ntomuryumvishe, dukomere Imana amashi. bukeye mu gitondo mu rusesi manzi, hahandi kibazo cawe cari kiri bazi ko bari bukwica, ariko Yesu akakurengera. soma. bukeye umwami yibambura kare mu gitondo, museso agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. ageze hafi y'urwo rwobo, Daniyeli yararimo, atera hejuru n'ijwi rirenga, abaza Daniyeli ati yewe Daniyeli mugaragu w'Imana ihoraho, yewe mubyeyi w'umunyamasengesho, mbese Imana yawe ukorera yabashije kukureba yasire kukurinda. Daniyeli asubiza umwami ati nyagasani uhoraho, yewe mwami uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, nabonetse imbere yawe kuko ndamugayo. haleluya. ndamugayo, nta gicumuro cyabonetse imbere yacu. Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye kuko ntabonetseho imbere yayo ndafite icyaha, kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho. umwami aherako aranezererwa cyane, ategeka ko bakura Daniyeli mu rwobo, Eliya mu rwobo. Eliya bamukuye mu rwobo, nuko bamukuramo, basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. maze umwami ategeka ko amuzanira ba bagabo bareze Daniyeli, barabazana n'abagore babo n'abana babo, babajugunya muri rwa rwobo rw'intare. zibasamira mu kirere, zirabaca. amen.
zibamenagurana n'amagufwa yabo, zibatamirana n'amagufa yose. Haleluya. batararushywa bagera mu rwobo hasi. Umwami Dariyo aherako yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose, amahoro agwire muri mwe. Shyizeho itegeko abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Daniyeli, bahindire imishyitsi imbere yayo, kuko ariyo mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzarimburwa ntivuguruzwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. buzagera ku mpera y'isi. niyo ikora igakiza, niyo ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Daniyeli mu rwobo rw'intare. nuko ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro w'umuperesi Daniyeli agubwa neza. Dukomere Imana amashyi. Nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byiza Imana yakuze byose, nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nuko ndakwiriye. Twese tuvuge cyane ngo amena. Mva kugirirwa neza n'Imana, w'Imana yahaye umugisha ndagishiramo amazi. Umva kugirirwa neza n'Imana, mva kugirirwa neza n'Imana, w'Imana yahaye umugisha ndagishiramo amazi. Umva kugirirwa neza n'Imana. Daniyeli yabayeho batabishaka ariko abaho, nguko nawe wabayeho batabishaka ariko ukagira ute ukabaho. Ngunze kuvuga ngo bazakugwanya ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe. Hari ibyaguhize igihe kirekire, hari ibyakwirukanseho, ariko bazakurwanya ariko ntibazakubasha, kuko ubutabazi bw'Uwiteka buri impande yawe. Kandi komeza usenge. Haleluya. Komeza usenge, komeza uyinginge, komeza uyitabaze, ntabwo izaguhemukira. Haleluya. Ntabwo yahemuka. Daniyeli aba muri kino gihugu asenga, akunda Imana. Ko Daniyeli yari yarazanwe ari umunyagano, amaze kugera muri iki gihugu, kuko ari nda jambo Imana ivuga ngo rihere. Yesu yari yaramusezeranyije ubutware, rangije aza gukundwa n'umwami Dariyo, mwicaza ku ngoma. Ariko ngabo muri iki gihugu ntabwo bubahaga Imana. Iminsi benshi
kugira ngo imitwaro yabo bayishyire ku Uwiteka, bari gushaka ubutunzi, bagabagira inda ndende y'ubutunzi. Tidushaka gutegeka iki gihugu, ariko ntibyashoboka. Hari uw'Imana yari yarasezeranyije umugisha, nk'uko nawe yagusezeranyije, nk'uko nawe hari icyo Imana yavuganye nawe. Haleluya! Mana y'amahoro, ndijya ruswa ngo umwami agabanyamo kino gihugu intara, nanga se ashaka kukigabanyamo ibice byinshi cyane, ngo ariko agabanyamo intara enye. Izi ntara enye ngo ndetse n'abandi batware bose barenga 100. Daniyeli aba ari uba hejuru ya bose, akomeza gukiranuka, komeza kwizera Imana. Maze kwizera Imana, ba bagabo baravuga ati si uyu muntu kari umuyuda, twebwe tukaba turi Abamedi, tuzamushoboza iki? Kandi imbaraga turi kubona ziri muri we, twebwe imbaraga zacu ziri hasi. Tindakundi sibye ko twamugambanira tukavuga yuko umwami akwiriye gusengwa kandi atari Imana. Nitubivuga, Daniyeli ntago azemera gusenga umuntu. Haleluya! Niyanga gusenga umuntu, igicumuro kizaba kibonetse, tubone uburyo tumwica. Haleluya! Barakugambaniye, ariko Imana iracagufiteho umugambi. Hari ibyo bacukuye, ariko dore nibo bagiye kubijamo. Barangije batangira kumucunga, bamushyiraho ingenzi. Ngo bageze iwe mu rugo, ngo Daniyeli yari afite idirisha ngo ryahoraga rikinguye rireba mu murwa Yerusalemu. Ngarangije harasenga Imana, rongera arayibwira. Hamaze kuyibwira, ba bagabo baramubona, baravuga ngo mwami, none itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi urabizi neza ndirivuguruzwa. Twasanze Daniyeli asenga Imana ye, kandi itegeko riravuze ngo muri uku kwezi ndawe uzagira icyo asaba Imana usibye kugisaba umwami. None itegeko ryacu ko ntaritavuguruzwa, Daniyeli ibyo wasenyeye reka tubikore. Ngo baramufata, bafata n'intare. Intare ngo barabuziriza. Haleluya! Baba baracitswe. Gira mugenzi ngo baracikwe. Bayoberwa yuko intare bamujaniye ari za ntare zo mu muryango wa Yuda, nazo zirangije zirasenga. Haleluya! Bamugejeje mu rwobo, bibagirwa yuko nawe yageze mu cyumba arimo gusenga, kandi n'intare zasenze. Haleluya! Haleluya! Barangije kubikora byose, ngo umwami baramubwira ngo nta kundi ni ukuzana ikimenyetso cy'Ubumedi n'Ubuperesi gifatanyishije n'ubushishi, warangiza ukagihomaho. Bisobanura ngo itegeko ntirivuguruzwa. Twese tuvuge cyane ngo amen. Rangije ngijoro ryose umwami ngo ndo yigeze agoheka, ntabwo yigeze asinzira ku bwawe, ku bwanje ndiyigeze asinzira. Iratureberera ku manywa na nijoro ndagisinzira. Barishimye cyane. Yesu yari yicaye mu rwobo. Nawe kibazo cyawe isaha Yesu acicayemo, hereza Yesu icyubahiro.
ngo maze mu gitondo mu museso umwami arahaguruka, haragenda impande ya rwa rwobo, hahamagarana n'ijwi ry'umubabaro ngo yewe Eliya, ndaco wabaye, si Imana yawe yakurinze? Rangije avuga ngo ndaco nabaye, kuko nkoreraga Imana. Nagezemo nsanga indara yo mu muryango wa Yuda aranesheje. Haleluya! yanesheje byose, yahagaze, yahabaye. Haleluya! arangije haravuga ngo babandi bakugambaniye nimugende mubabwire basi bazana abana babo, bagore babo. Haleluya! Indare ndizari zafashe ibihe, ntizari zigomba kubona ibyo zifunguza amasengesho. nawe amasengesho umaze iminsi warafashe y'agahato, uyu munsi Yesu aje kuyagufungurira mu izina rya Yesu. Haleluya! arangije tayabiniresa, haravuga ngo mubatereremo, ngo nta nubwo bigeze bagera mu rwobo, kuko ngo nazo zuzuye umwuka. Ziravuga ngo rarabayasi. Haleluya! Ravuga ngo natwe turafashishwe. Turagize uti turafashishwe. Zija mu mwuka, zimaze kugera mu mwuka, zirangije ngo zibafatira hejuru, ngo zirabasama, ngo buri mwari ngo agira iratamira, ngo yumva ko Yesu agira neza. Ngo maze umwami Dariyo ravuga ngo uhereye umunsi nta yindi Mana ikwiriye gusenga, za nyaringi bigirwamana byose mubimene. Haleluya! iz'abarozi ziba zitaye agaciro, iz'abapfumu ziba zitaye agaciro, za rutindanyezi, za mana za wiheko zose ziba zitaye agaciro. Imana yataniye, ya Mana yawe, ya Mana ukorera, ya Mana yavuganye nawe, ndizagukoza isoni, ya Mana. Haleluya! ndagibesha ndanubwa iryagika. Haleluya! ibyo yavuze no kubikora. Rangishe kuko itaryagike. Daniyeli mwami arangije aravuga ati hereye none Imana ya Daniyeli yubahwe kandi himbazwe, amahanga yose nayubararire, niyo Mana itabara. Ariko mwangomereye Yesu amashyi. Kwibutsa ijambo twari tuzi ko tutazabaho, twari tuzi ko ibyacu byarangiye, ariko ku mugambi w'Imana ijambo yavuze ngo baho, yavuze ngo baho. nta jambo Imana yavuze ngo rihere yarabikubwiye, mubyeyi yari yarabikubwiye. tangije ati Imana ya Daniyeli, yo niyo Mana ikwiriye kubahwa, yo niyo Mana ikwiriye gutambirwa. ngo mu gihugu cy'umwami Dariyo ngo Daniyeli agubwa neza, nawe acira kugubwa neza, nawe acira kunezererwa umwanya, kuko ijambo ryavuze ngo ni ukurengerwa n'Uwiteka. aba Yesu bishimiraga izina rye ryiza, kandi aba Yesu arabazi, ntabwo yigeze abatererana. Haleluya! arongera aravuga ngo niyo ngabo ye nziza ihora idukingira. arongera avuga ngo kandi ni umwungeri ujundagira, ni inshuti nizera. Yesu ni inshuti idahemuka, Yesu ni inshuti itabesha. twese tumuhereze icyubahiro. rongera aravuga ngo nuko ndasaba wemere Data. Haleluya! icyo wasabye Imana ntabwo yakikwima, icyo wayibwiye ntabwo yagutererana.
iri mu ruhande rwawe nimuhumurira kurengeye. Yo ngiri mu ruhande rwacu nimuhumurira turengera. Ngiri mu ruhande rwawe nimuhumurira turengeye. Arongera avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo nuko ndasaba wemera ishimwe ngushima. Haleluya. Nje ntabwo nabona uko mbivuga kuko uri inshuti nziza. Nta yindi nshuti nziza yaba usibye Yesu. Yesu niwe nshuti. Haleluya. Niwe nshuti nziza. Iyo nshuti itabasha ndikoze isoni. Haleluya. Ravuga ngo nanone uko mbishobojwe njaja nguhimbaza, no mu ipfa ryanje iryo zina rizambumuriza. Mana y'amahoro ihabwe icubahiro. Mana turagushimye, tugushimiye imbabazi zawe zikomeze kubana natwe. Bw'ijambo ry'ihumure bumwe wese umuha umugisha, rumwe wese umugirire neza. Mwami uwumvisha aya magambo amubera ingomezi. Debeva kontreresa raraba yasire detaya. Urakoze Mesiya, urakoze Mwami w'abami, urakoze ko wumvishe gusenga. Ni mu izina rya Yesu, amen.